Sha, icyo nzi cyo twiga, sinzi ko iki ngiki cyo ari bukirokoke. Mama, kuriya ni ugusara. Ugize ngo- Gukubita abayobozi. Reka nze muhamagare numve ko yaramutse neza. Alo? Alo. Niko twiriwe, uracyari mu rugo? Kubera iki? Sha twinumbeshe ngo wabyibagiwe. Ibiki se kandi kutambwira? Abababa, ngo wibagije ukuntu mu ijoro yo wasinze. Eh sha, rino joro ntabwo naryibagirwa kabisa. Ubwo nta kindi uri kumvamo? Oya, ntabwo cyabura. Umunsi wo kuwa mbere se si ibisanzwe? Abasinzi ntabwo tuwukunda, ni ukubyuka ukumva mu mavi bitari gukunda. Have sha, nta n'ahantu uri kokerwa se? Ngo kokerwa? Ndavuga gutonekara. Eh, ntabwo byabura, no mu kwambasanza igisebe si n'ikintu nabaye. Mu kwaha gusa, no mu mazuru ndakeka cyaba kirimo. Ariko abasinzi nta n'isoni munagira. Iyo ubona urwanya umuntu afite imbunda, uba ukeka ko kiriya ari igishari cyo gukubitisha abajura bibye ibitoki. Have sha kavu, ibyo nabikoze. Kubikora gusa se, ko ahubwo wagiraga ngo wari wariye kazire? Narwanye nabo cyangwa nabatutse? Umutuka? Ubwo se ko wabwiye komanda ngo wawe mwaka ukayimukubitisha? Ariko buriya uzi ukuntu ayizi neza nk'uko nawe uzi imfuruka z'ivide. Nyine kavu, nshobora kuba nabikoze, ariko ngwiriye imbabazi. Ahubwo ukwiriye ingumi nyinshi, ukwiye gukubitwa. Ariko sha, nawe ntuzanire ubwoba abantu bataje kunyifatira, nawe utangiye kunkanga. Ngo nkukanga? Umwanga nyine, urumva ukuntu wabikajije. Ngo mbikaza? Ubwo se usibye ko watinze mu buriri, kugira ngo ntituba twakuzamukanye. Nese kavu, baraza kuza kumfata? Ngo bagufata? Igo mwana, mbwira ahubwo noroke. Utoroka wisamye wasandaye. Akavu ko kurangambaniye. Irindi gaburo rifatira amabusi umwana gusa, amabusi zigenzi zawe uzabambwira ko mfite YouTube channel, bakande subscribe. Jesus! Jesus!